kumwe inshuti z'umusaraba bene data, ndagira ngo munyemerere dukomeze tuganire ku buryo ki mu ijuru hariyo umuriro Imana ishyira mu mitima yacu. Uyu mitima yacu ni igicaniro. Mbere yuko Yesu aza, habagaho ihema ry'ibonaniro, ugasanga ririmo igitereko cyangwa se igicaniro cy'ibitambo, kikarabiro, hakabamo mahera ahitwaga aho bita hera. Mu cyumba cya mbere habagamo ameza y'imitsima, ijambo ry'Imana, hakabamo igitereko cy'amatabaza, umwuka wera, hakabamo n'igicaniro cy'imibavu bivuga amasengesho. Habaga ibyo bintu bitanu rero, hanze habaga bibiri n'inyuma, hanze habaga ibintu ibikoresho bibiri, igicaniro cy'ibitambo twageranye n'umusaraba wa Kristo, hanyuma hakabaho n'igikarabiro bakarabiragamo twageranye no kwezwa, hanyuma imbere hakabamo ameza y'imitsima bisobanura ijambo ry'Imana, hakabamo igicaniro cy'imibavu bisobanura amasengesho, hakabamo n'icya gatanu kitwa igitereko cy'amatabaza. Ibyo bintu rero byose bigomba kuba mu mutima w'umuntu, ariko ibyo bintu bijya bizima. Tuzaza soma mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 18:36 kugeza 39, usanga ko habaye igihe mu Isiraheli igicaniro kirazima, Imana barayirukana, haza imbaraga zirukana Imana mu Isiraheli. Umwami Ahabu azana umugore we umunyabyaha, birukana abica abahanuzi, basenya igicaniro cy'Imana, birukana ubuntu bw'Imana, bahubwo bazana ibigirwamana. Ariko ngo Eliya yakoze ikintu gikomeye cyane. Bibiliya iravuga ngo yari umuntu umeze nkatwe, biri muri Yakobo 5:16, yari umuntu umeze nkatwe. Iyo usomye ibyo bice ubona ko Eliya yavuze ngo nubwo bimeze bityo, nubwo abantu babaye babari benshi, ishobora guhagarara ngahamagara umuriro w'Imana. Mana ya Isaka we, mana ya Yakobo, ni wowe mana, mana ya Iburahimu, mana ya Isaka we. Akanya rero ijambo ry'Imana Imana mbaye kukubwira ni iri rikurikira. Umuntu ashobora kugira ubyutse ku giti cye, umuntu umwe ashobora kuba igisubizo. Iyo usomye aho twarebye haranditse ngo 3:18, igitabo cya kabiri cy'Abami, ngo uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu, ukamya amazi yari arimo, yari mu rubavu no mu ruhavu yose. Maze abantu bose bayibonye bikubita hasi bubamye, baravuga bati Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Bari baraguye rero. Ariko icyo numva umwuka mbata kukubwira ni ukuvuga wowe uburyo cyo ushobora guhinduka igisubizo muri sosiyete irwaye. Urabona ukuntu mu nzego isi rwego rwa politiki idandabirana, ubukungu ko budandabirana, ubugome bwiyongera, intambara hirya no hino, ibyaha bitabarika n'ibindi tutazi. Ariko igihe turimo nk'igihe Eliya yari arimo, aho abantu b'Imana bagenda bapfa, Satani akabica kugira ngo hadasigara n'umwe, ariko wowe wasigaye. Ari niyo mpamvu tubasha kuganira ijambo ry'Imana. Ushobora kuzana ububyutse ku giti cyawe. Ububyutse buhera mu mutima rero. Ububyutse buhera mu mutima wawe. Mu mutima wawe harimo igicaniro, harimo icyumba, hari ahantu, harimo ubuntu bw'Imana. Bya bintu bitanu navuze ntangira birimo. Mu cyumba cyawe harimo Yesu. Kandi Yesu umufite nk'uwabambwe kugira ngo utsindishirizwe. Mu mutima wawe harimo igicaniro nyine cy'ibitambo, harimo Kristo n'umusaraba we. Hakabamo igikarabiro bivuga kwezwa. Nubwo wakijijwe hakujya wandura, ukeneye gukaraba. Umutima wawe harimo icyuma cyitwa hera, habamo ijambo ry'Imana, hari ahantu byagenewe ribikwa riterekwa. Umutima wawe harimo igicaniro cy'imibavu, amasengesho. Umutima wawe harimo umwanya, igitereko cy'amatabaza, umwuka wera. Ndagira aho ngusabe wowe ubwawe, ntukavuge ngo abandi baraguye, reka wuhinduke nka Eliya, ku buryo ushobora guhagarara imbere y'abantu baguye 450. Eliya ahagaze ku musozi atitaye ku mubare w'abaguye n'ababivuyemo, abwira Uwiteka ngo Uwiteka bimenyekane ko ari wowe Imana, ko nange ndi umugaragu wawe. Ahamagaza umuriro mu ijuru, umuriro uramanuka, umuriro urangije utwika igicaniro n'ibitambo, ba bantu bose baravuga ngo Uwiteka niwe Imana.
abantu ni byari bazavuga ku Uwiteka ari we Mana. Murabona ko abantu bayobye Imana bagenda bayihakana, bazabivuga ryari? Ni ryari abantu bazavuga ku Uwiteka ari we Mana? Ari ukumara umuriro umanutse uvuye mu ijuru. Umuntu urashobora kugira ubwitsa ku giti cye, famiye yabugira, itsinda cyangwa itorero, reka ubihinduke imbarutso yo kuzana ububyutse mu muryango, mu kazi, mu mutima wawe no mu bantu benshi. Imana iguhe umugisha.